narimbyibushye ufite nk'ibiro 120. Gukora siporo ni imwe mu nama abaganga batanga kuko bigira ingaruka nziza ku buzima bwa muntu. Bishobora gufasha kwirinda indwara ndetse bigakiza n'abamaze kurwara. Aba ni bamwe mu baturage bo mu mujyi wa Kigali bemeza ko gukora siporo ari ubuzima kuko byatumye ubuzima bwabo burushaho kugenda neza. Nageraga ikibazo cy'umuvuduko n'umubyibuho ukabije ari apimaga ibiro 97 ariko ubungeza ku biro 80 bikesha siporo. Nagera n'ikibazo cy'umuvuduko n'umugongo ariko aho natangire siporo nta kibazo nkigira, mba numva umubiri wanjye umeze neza. Nari mfite ibiro 98, ubu tuvugana maze kugira ibiro 87. Siporo nayitangiye urumva nari mbyibushye ufite nk'ibiro 120. Hanyuma nari ndangije kubyara nyine ngira ibiro byinshi ndavuga reka nangire siporo. Siporo ntabwo cyari ikintu cyanjye. Hanyuma nyitangiye nkuyeho ibiro byanjye 40 numva ndishimye. Se waba mama bitinya ndabagira inama, nimuzajye mwitinya, siporo ni ubuzima, mubikore nk'aho ubuzima bwa buri munsi. Hakizimana Asumani umaze imyaka isaga 25 akora imyitozo ngororamubiri avuga ko uretse kuba siporo ari ubuzima byabafashije no gukora ibikorwa by'urukundo bitandukanye. Gukora imirimo myinshi, hari igihe tufata cyo kujya gusura abafite ubumuga bagize ibibazo by'ubumuga bwo mu mutwe, tukajya gufasha abatishoboye, tugafasha se n'ibikorwa tugenda dukora nyuma ya siporo. Munyangondo Pascali uzwi ku kazina ka Kacare, umwe mu batoza bagize uruhare mu gukangurira abantu gukora siporo, avuga ko babifashijwemo na Leta y'u Rwanda abantu bamaze kumenya ko gukora siporo atari iby'abahazi ahubwo ko siporo ari ya buri wese. Kacare Day ni igikorwa, ni event ngarukamwaka, iyi ni inshuro ya gatatu ibaye. Ni siporo ihuza abasportifu muri rusange. Intego ya mbere ni ukugira ngo abantu basabane. Intego ya kabiri ni ukugira ngo turebe ese abanyarwanda bameze bate, siporo bamaze kugera kuyiherevu. Rero Kacare Day ni ikintu dutegura kugira ngo dufashanye na Leta gushishikariza abanyarwanda siporo, kuko murabizi ko na Leta yacu yabishyizemo imbaraga. Ni nayo mpamvu mwabonye abantu bangana gutya, ni uko Leta idushyigikiye. Iyo uri gukora siporo amaraso atembera ku bwonko ariyongera. Gukora imyitozo ngororamubiri bifasha cyane amagufwa gukomera, bigatuma umuntu asaza agifite imbaraga. Siporo ifasha umubiri kugabanya uburozi dukura mu byo turya ndetse ikagabanya no kwiyongera k'udukoko bitewe no kwiyongera k'ubushyuhe umubiri igira mu gihe urimo gukora siporo. Umugwaneza Eminante, Flash TV.